Ibihe byiza nshuti mukunzi wa Bwiza TV na bwiza.com turakuramukije kandi tuguhaye ikaze mu kiganiro uruvugiro special ikiganiro cyo kuri wa gatandatu tariki ya 14 ukwezi kwa 2023 aho uri hose ndakuramukije aho uri mu mahanga aho uri mu Rwanda abari muri Amerika mu Burayi abari muri Aziya abari muri Afrika y'Uburasirazuba aho waba uri hose umve ko bwiza duhari ku bwawe nta kindi kiba kituzanye hano abantu benshi rero bakomeje kubaza bati amakuru bimeze bite nkaba nica hano ngira nkugezeho amwe mu makuru abari kuvugwa hirya no hino ariko cyane cyane turaje mu burasirazuba bwa Kongo aho tugiye kureba uko byaramutse nuko bimeze so nkambakire rero muri iki kiganiro aho ndi kumwe na mugenzi wanje B&M niyo dukora muri iki kiganiro ariko tukaba turi bwongere no kugaruka nimugoroba tureba uko bimeze ngira ngo ku munsi wejo abantu bamenye ko M23 yatewe na FARDC Wazalendo FDLR n'imitwe bafatanya na FARDC mu bwiza niho babateye ariko byaje kurangira basubiye babateye birukanka ariko ngo bari baje ari sinzi ryabo ayo niyo makuru dufite tukaza kureba kandi ko uyu munsi wa none cyangwa se ku munsi wa nimugoroba hari hari amakuru avuga ko ubwo bamaraga guhunga bagiye bakerekera hafi na Kicanga ku buryo barebanaga aho position zose barebanaga ndetse mu gitondo n'uyu n'ubu ngubu twicaye muri studio twabwira ko bari bakirwana hariho uburyo gusheringa amabombe uruhande rwa leta ya Kongo rwa sheringaga ku ruhande rwa M23 tubwire kandi ko haramutse imirwano imirwano iri kubera mu gace ka Kiwanja muri Rucuro aho bita Kanyabayonga niho haberaga imirwano nabwo ihuje ingabo zihurije hamwe zirimo FDLR FARDC Nyatura za mayimayi zose aho bari kurwana na M23 kugira ngo bayikure mu gice irimo ibi kandi byose bikaba bikomeje kuba mu gihe hariho amasezerano cyangwa se hari ubwumvikane bwo gutuma iyi ntambara yabasha guhagarara imirwano ikareka kuba reka rero mbabwire ko ari byo tuza kuganiraho ndandi kumwe na mugenzi wanjye B&M cyangwa se Bosco ariko hagati aho ndabanza suhuze bamwe mu bakunzi bacu badukurikira umunsi ku wundi ahangaha rero akaba ari bo nka Marie Goretti uba mu Faransa akaza Ramazan Imabiri iswa muri New York ukunda gutanga maskup cyangwa se inkuru zigezweho akaza Boni Mutsindashyaka wahoze ari umunyamakuru kuri Contact FM ari umunyamakuru ugezweho cyane kandi wari uzwi nawe ukurikira Bwiza TV akaza Pacific muri Ohio akaza Mutijima akaza Eme akaza Marte akaza Emil King muri New York aho uri hose turagushimye kandi akaza Chris Jane nawe turagusuje aha rero tukaba dutangiye muziko kwa gatandatu tugaruka ku bantu baba baratwandikiye tureba ku ngingo baba baragiye bavugaho ariko tukanasoma n'ubutumwa bwabo aha ni uwitwa Rutagengwa Pacific wavuze ati distance iri hagati ya M23 naho yavuye harimo kilometro enye urebye aho barwaniye ni hafi cyane ya Kicanga kuva muri mbi bukombo kwitabi gihonga na bwiza coalition ya FDLR na Wazalendo na FNDB ubwo ni ingabo z'u Burundi depuis la ville ngo hahenze hapfuye abantu 142 bakaba ko n'ubu nyine hari izo forces zigihari zitaravaho ngaho mu nzira bakavuga ko yindi kuri ruje ari ikora hariya hose kandi ngo M23 ya nayo yabuze ngo abantu bagera muri 21 uyu ni umuntu uri gutanga amakuru kuri comments yitwa nubwo ntayisomye yose kuko sinayivamo nini cyane ariko tukareba comment ya Chris Jane avati ndabasuhuje ikiganiro cyari prefere cyanjye mwakoze kongera kudutumirira Bini ndetse na BM mbakunda kubi uyu rero ngakunda BM na Labin akaba no hope minister ati ibintu byo gusuhuza dutwara umwanya na Mega mu rwose uje wihangana cyangwa wihutishe uze kumva ibindi
kuko undi waje kumva ikiganiro byose ugomba kubyumva hakaza uyuza ati mwiriwe tubahaye ikaze bashimiye ku makuru mwatugezagaho Emmanuel Mugiraneza ati ndabashimira cyane muri abahanga muvugira abaturage yase irarwashye aha twari turi mu kiganiro tuvuga kuri communique yase ndetse na USA bakoze bavuga ko Emmanuel turanafarize bakuye kujya gute guhagarika intambara kare kurwana kuko barenze kubyemenyejwa hanyuma Munyaneza Ritomon ati Emmanuel we pray for you here in Uganda undi mitwe tati abiwacu muraho kuraje mu biganiro twizere Brown ati Missouri tubahaye yombi duhangayikishijwe no kubona Vetra turayitsindwa amasisi turi ku kanwa Burundi ngo turirukanwa Burundi uyu ni witwa Ntuza uri Missouri hanyuma umugisha ati Vetra yavuye ahantu hari kuyishyira mu kaga basubira inyuma kuva just mu mugi so ahandi hari muri kilometro kimwe ivuye aho ari aba nabantu babazaga distance iri hagati ya 23 ndetse na FARDC hanyuma witwa Masia cyo tifinirande turakurikiye ebe 23 ni nk'intare isinziriye uyu ni kavuga hanyuma Afrika Bubakar ati amakuru yanyu arizebe kabisa mugiye mukomeza muduhiye go natwe ariko nawe uje utanga ibitekerezo kandi uduhe uko byumva opinion yawe sadiki Mperineza ati ba Mperineza nawe ati rwose agashyira akamenyetso Geoffrey Durebati mwiriwe neza mukomere bagabo dukunda ibiganiro byanyu abona abakunzi ba Bwiza TV hanyuma Karangwa irati ese yagirira impuwe abirabura ntacyo imaze eba Sudani abantu barashize na Ethiopia aha yavuga kuri communique ya America sanyuma reka wenda turaza kugenda dukomeza tubavugaho reka mpamagare witwa Bosco tukomeze tukorana ikiganiro tureba amakuru yaramutse muri iki gitondo uko byifashe cyangwa se kuri aya manywa ariko igihari nuko ejo FARDC yazamutse hitwa kuba yazamutse kuba Dive ije gutera muri Bwiza barayirukankana ngo bagejeje kuri cave bayerekeza kicanga Yes Bosco. Waramutse kandi wiriwe cyangwa ariko wari we ni wiriwe kuko uri muri uri kumanywa wowe uri ninjoro wowe ubu ngubu. Ndakwakiriye mu kiganiro. Ikiganiro ndi gukora ngenyine kuri uyu munsi wa gatandatu cyo twita special uruvugiro. Kiba kirimo amakuru atandukanye cyangwa amakuru ari kuvugwa. Ariko nk'ibisanzwe turi muri burengera mu burasirazuba bwa Kongo ariho mu burengerazuba bw'u Rwanda. Aho tugiye kugaruka ku mirwano yarayibaye ku munsi wejo kimirwano yahere saa 10 kugera saa 12 n'igice gusa bikaba bivuga ko hakiriho imirwano cyane cyane igisirikare cya Kongo kiri gukoresha imbunda nini gisheringa kuri position za Mventura amakuru nahawe nuko ngo abaje kurwana bari benshi cyane cyane bazamutaho bita kazuba nke kuhazi urahazi na ruhanga yego na ruhanga muri ruhanga bazamuka ku rusengero rw'abadive ariko ngo bari benshi kabisa baje bafite icyo bita imbunda z'imisada nyine zirasa kuri position za imutwensiri ku buryo ngo iyo aba emvene twitaza ku abaturage bari bakabonye amakuru wayamenye se wowe amakuru wayamenye yuko biba hateye nyine na menye yuko bari bagiye kubica abaturage baho ndetse nyine bagasangira hari bitayari kabakishwa urugamba rw'ejo rwari ruhagaze rute rwari rumeze gute ku makuru wabonye nyine urumva baje ari benshi bateye baza ari benshi ariko Ariko ari jewe nkuko mpora nkubwira Mventura ifite gahunda ya yo kwirinda defensive ariko ntabwo ifite gahunda ya offensive ntakumbizi ntabwo baraye nk'amabwiriza ya offensive cyangwa se nayo ariko amakuru nzi nuko nta mabwiriza irahabwa yo kwataka ariko abayikeye bari benshi Umva ngo babirukankanye
uba biruka babanje kurwana urumva kuresista amasaha abiri n'igice uba saa kumi saa kumi n'imwe kujya saa kumi n'ebyiri n'igice ntabwo rwa rugamba rworoshye ubwinshi bwabo abawumiyaga hagiraga babasimbura kubera ubwinshi urumva kuko ari nyinshi yawumiyaga ikavamo hagiraga iyisimbura ngo babarashe umugambi wabo kwica ukomeza kwica muri Congo nukoreje umuntu abivuga ugasanga abandi bantu ntibabyumvishije uyivuga ko bari kwica Abatutsi ariko icyifuzo cya leta yo muri Congo icyifuzo gihari nicyo kwica yego ya hanyuma Bosco urabona ibintu bigomba guhera hehe kuko biravugwa ko nubwo babirukankanye babaye nkaberekera mu mujyi wa Kicanga nubwo uyu munsi wenda makuru ntiyashakisha umuntu arebuze kuyamenya bivuga ko ahubwo na Kicanga kubera ubwoba bagize kubera umuriro bahuye nawe mventura bahise basa nk'abahunga Gicanga bashobora kuba bayivuyemo ibintu bizahera mventura izahora muri offensive ureba intambara irimo ubu ngubu niyo ya defensive yes ni yabariya bayitera sorry hari ibyo nabitaga offensive ni yabariya bayitera mventura rero nyine urumva irakomeza gukora ibyo ngibyo sinamenya imipango yayo ariko icyo nzi cyo ikomeje iyo offensive defensive kugeza igihe abangaba kuko nubwo hari w'icyifuzo cyo kwica Abatutsi no kubatsemba ntabwo hari w'icyo gusiga Abahutu kugeza igihe abangaba bandi nabo bazumvira ko ibende kigendere wari bose uya nabyumvishe hari audio nabuze numva umwe mu bantu bitwa ngo ni Abahutu wari urimo avuga ngo ari kuvuga igihutu yabwiraga mugenzi we avuga ngo bagomba kurwana bakirukana Abatutsi muri Congo bakabirukana paka bageze no mu Rwanda undi aramubwira ati aca mambo yako iyo ni tumbu yako tu uri mu byinda nini yawe ati igihutu kibaho ati habaho ikinyarwanda uravuga ikinyarwanda ariko byose muvuga ati uya nabakubutetsi bwa Tshisekedi arimo arababeshya ati iyo ni game tu barimo bagukinisha kubera inda nini tu so ubona saga nk'ukunganira yego kandi ntabwo yamubeshye kuko leta niyo nyir'ubwenge biriya byose bihari ubundi nk'umuntu uzi ubwenge azabanza atekereze ese koko Congo yabuze umutekano leta iwuhashaka azabanza atekereze niba yarabuze se koko leta iwuhashaka ninde wayibujije umutekano first of all niba leta ishaka umutekano mu gihugu ninde wayibujije umutekano noneho kuko meke nkwibukije Tshisekedi yabaga muri Mventura yabanye na Mventura muri Kinshasa abamambure ba Mventura babaga muri hoteli Kinshasa kugeza ejo bundi 2022 2022 nibwo ubwo bashobora kuvuga ko intambara yatangiye 2021 yatangiye na kabiri oya 2021 none ubwo ngubwo abo bantu babanaga hari intambara yari iriho ya Mventura icyo gihe hari ubwicanyi bwari buri gukorerwa Abatutsi muri Sindi Kivu bukorerwa Abanyamurenge bwakorwaga n'umutwe witwa Mayi Mayi Nyagutumba na Biroza Bishambuke abo bantu intambara bamaze kubona aho babagejeje bimuye icumu barizana muri Noro Kivu ari rwo Mventura ahitaga iva mu bya Gisekedi yego batangira kurwana nawe batangiye kurwana kugira ngo umenye forces za Gisekedi uko za leta ukuntu zigeze ariyo igenda iforminga ayo maforce yose kugira ngo ahohotere abaturage ahubwo yahise ikurura fosi yari iri mu minembwe iriho yica abaturage yitwa Biroze Bishambuke na Nyagutumba ibaza na Noro Kivu mu bintu byabujije umutekano Congo abaturage ba Congo harimo n'ariya mabariyeri ya hato na hato iyi mitwe irimo none kuko muri Congo habaho umutwe w'inyeshyamba cyangwa habaho
habaho fomu zafomizwe n'abautorite ya ubwo bo bavuga ko ari bazita ngo ni auto defense arizo bahimbyemo bazarendo ariko wareba bazarendo ni FDL izo nyatura izo za Guido ya Kutumba nyatura rero bya za FDL ibi mu Rwanda rwarabivugaga abandi bantu bakabaha zero bati ni iby'abanyarwanda n'iki n'iki ariko FDL iki byose byose narabibonye mwe iyo rwaburinje rwa rwabibonye ko ari ibikundi byarebwe na Kongo na leta ya Kongo yego so igarukire kujye twareho rero kiriya ntambara yego iyo uyu munsi na nejo hashize iri muri bwiza kuki kuki ubunda bashaka kubakura muri bwiza no cyifuzo cyo kugira ngo bakure muri masisi birukana abatutsi bari muri masisi ne oya ni kubera nta babonaga ko nta hantu izi munzi zaca zahungiye bwiza zibatika niyo mpamvu bashaka kuzica bifuza kuzica bifuza gusanga abaturage ara bakabica ahabwa ari ukuvuga ngo babakure muri masisi ikindi ni abo baturage bashaka kugira ngo babice ikindi ntekereza ko uyu munsi ikintu cyabazanye kuriya ari benshi kuriya bashatse gushyira gutakaza ibitambo bishoboka ariko bakajyana imirambo kubera ko Croix Rouge ntabwo yigeze iza gutwara imirambo yabo bahasize ejo bundi ya mirambo yo muri bwiza ngira ngo wabonye abo bagiye bapfa babajyanye ari amakajorite nibo bashoboye gushyingura bashyinguye abantu 53 babashyinguye he kandi mbikwereke ndigushyirire kuri iyi nimero cyangwa kuyi iyi ngiyi bashyinguye abantu ndumva ari 53 ni yabo ngabo bagiye bakustanya nyine begeranya iyo bashoboye gutwara amakajorite ariko ngo amaze kugwa intambara imaze kubatwara abantu benshi bagera barenga igihumbi muri iki gihe bararenga kure ejo bundi niba yarishe 600 nk'umubare ejo bundi mbabwira yishe 600 kuko uriya wanyandikiye yarambwiraga ati yatwishemo abantu barenze 600 bivuze ko 600 nk'umubare wararengaga so igihumbi rero nawe wahita ubyumva ko kirarenga vugango rero abongabo ibyo ngibyo babifungurira kuri mashini niba bishoboka ukareba nta bantu ni abantu bari hejuru ya 50 cyangwa 50 hejuru ya 50 cyangwa 50 oya bagiye ari amakajorite bapfuye bamaze bagenda bapfa bagiye ari amakajorite bahishwe ntabwo bose bapfiriye umunsi umwe ariko 50 bo bamaze gupfa kuko bashyinguye ahagana mu irimbi rya he ntabwo irimbi izina ryaryo ndizi ntabwo izina ry'irimbi ndizi ariko urabyumva wowe nubishyiraho reka nze fungure mashini nanjye ndimo ndanabireba no kuri telefone nubwo turi kwikoresha ariko ndimo ndabireba reka fungure mashini uko biri kose reka izana n'amajwi yabyo yego ndabona ifungutse Macao. Kwenye watafika bandugu wetu wazalendo, njo hapa viko wanaprepare deja 57 njo zenye viko wanaprepare. Abantu 57. Angalia, aba batu 57, famiye itakope kuna dia bandugu. Abona abagiye ari amakajorite bamaze gupfa amakajorite bagiye begeranya so rero nk'uko nabikubwiye ejo tuvugana narakubwiraga ngo basigaye
gruppo io se il cusa io combine di forze io ste il colatarendo e un vamo sa vadarendo tutto anche il qui perché non sa un guarni va a essere di va a natura va a andare a vedere la sciamba gusto va a andare a fare un buon deso buon divido erega già visto la nura nuko nabakunzi bacu batabyumva iyo tuvuze wazahinda ajya yumva FARDC kutuze bose FDLR Nyatura EPCRS byo bintu byose bya coalition naba na mercenaires babazungu kuberako ntago dufite umwanya wo kudefine ntuzabona umwanya wo kudefininga ngo FARDC ngo FDLR nibyo ama inyeshyamba ijana na zirenga ijana wabimenya abo ntibakibavuga bakirirwa bavuga ngo uyu n'uyu ngo yare ngo uyu n'uyu bavuga bose urabona n'uyu mu generali wapfuye w'umubembe wabubonye ariko nawe akose uyu mu generali w'umubembe we yaraje kurwanda yapfiriye muri bwiza eh nawe niho yaguye niho bamurasiye uyu mu generali yari mu generali umeze gute kuko nawoze mubona asirikira bati bavuga ati rwose rest in peace ikintu cya mbere yarazwiho in peace ni hero girango ara abantu batazi ngirango ko abona hero na resting in hero ije ni wari kubivuga ariko arajya mu kuzimu se niho mujyana niko na bende wa abantu bamushyize arwa mu manchester oya babango resting in peace ibyo ni by'abantu bivugira ubundi nta no defining ubundi arajya he n'uyu nguyu bavaga bamanutse jo ubundi ngari kumwe na batayo yaba yari kumwe n'abantu 2000 avuye mu majyepfo ngo yaravuye mu majyepfo ubu ngubu yari umujenerali wa leta ubu yari umujenerali wa leta ariko akaba mu bintu azwiho ameze nk'uwonse ni urwango ku bwoko bita umututsi ku muntu bita umututsi mbese urwo rwango rwameze nk'uwa rwonse mu ibere uyu mujenerali yarashwe ryarize ejo muri no ntambara yarayibaye nimugoroba nimwe firi hanyuma nuvuga tugarutse kuri ibi Bosco vanga abanga bari baje gutwara ya mirambo yose twabonye yari yandagaye ku misozi no mu ndake muri bwiza ejo baje kwitora imirambo yandagaye ku gasozi hose naye mu ventura wanyaraga ibintu nabyo biri kuyisombowa ukuru mu mirambo y'iminsi itatu itangiye kunuka kandi nabo keretse wenda umusirikare umwe wa ventura wagiye ashingura ijana nibwo bahashira kuko barandagaye buri hamwe hose hari umurambo n'imbunda murambo n'imbunda ngira ngo icyo bashobora wenda inventory ishobora gukora ni ukubacamo igakuramo imbunda kuko ubundi nyuma yaho babanaho basigiye babateyemo ibisasu byabo biriya baba batera byabo biriya byo bita ngo ni umupirona barahasherinze babiteramo muri abo babo n'ubundi bakuvuga ngo nta kajorite n'ubundi wateganya n'ubundi kajorite nyuma urumva kuzisheringamo amabombe yarabahitanye cyane rero ubwa mbere bagarutse n'ubundi kibazanye ari ukuza kureba ko bakora evacuation yego byanze bashiga abandi benshi nanone batwagiye turi bake niyo mpamvu bariya kuko iyo babonye bagiye wenda bagiye ari igihumbi akana basize nk'ijana baravuga ati iyo tuva ibihumbi bitatu wenda tubatu twari gupawuru twari gukomeza yego ese Bosco ubundi ubu amakuru ufite nawe mu kuruhande rwa leta barakomeza kwataka muri ubu buryo ese bizageza ryari kuko hari n'amakuru mfite abavuga ko ngo bagiye bafite ubwo bavaga muri bwiza kubera ko babanyanyagije bivuga ngo baza ubundi bwa mbere abaturage bakibabona bagize ubwoba ko bari benshi pe ikindi ngo bakije umuriro ku buryo umuntu wese yavuze ati ibi umusanda wabo urimo urava mu Burundi ni ukuvuga ngo ejo nk'uko nayo babwiye ejo mu Burundi havuye 150 bageze hariya ku mugoroba baraye bageze Goma akajugujwe neza zibatana bahita bakomeza bajya Noro Kivu ku Rwanda munoro kibonundi bagezemo ngo bagiye mu gice cy'amasisi na rucuro
ubundi bageze mu Burundi, bageze muri Kongo, bageze mu Burundi nyine, bageze muri Kongo bavuye mu Burundi barimukira muri Sud Kivu Uvira. Uvira no kubita zigakura Uvira zibazana Nord Kivu. So rero u Burundi intambara bwayigize yabo, kandi ejo umunsi w'ejo nagituye ariyo gituwa Kongo yari mu Burundi. Gituwa Kongo, gitu ubwo n'ushinzwe iperereza muri Kongo, ubwo ni umuga ushinzwe ni intelligence, chief of intelligence. Nawe yari ejo yari mu Burundi, sinzi niba yanarayatashe, ubwo wenda nabyo naza kubimenya niba yarayatashe. Rero babigize intambara, bamaze kuyigira iyabo. Ikindi ntabwo ikiri intambara y'abantu bari kurwanira kubaho, bo bayigize intambara y'Abatutsi. Twebwe turi Abahutu, Abahutu nibo bazi Abatutsi, mureke tuze tubereke umujinya wacu. Ngo barimo barerekana umujinya w'Abahutu. Yego. Ariko hari umugani najyaga numva bavuga mu Banyarwanda ngo sinzi inkubisi y'iki ngo iyitarukiriza. Barawuzi, ubwo baraza kuwushaka babumenye, kuko twe ntitwawuvuga hano. Baraza kuyishakira. Baraza kwishakira ibyo yitarukiriza. Hari igihe rero aba Barundi babitangira gutya, ugasanga biranatarutse byo. Byose birashoboka. Buriya ngo ukumenya uko uyitangiye ntumenye uko uzayisoza. Umenye uko uzayisoza. Ikindi abantu bagomba kumenya, icyo bagomba kumenya ni uko intambara yo kurwana n'umuntu wirwanaho ntabwo ari kimwe n'intambara uba ugiye kurwana mufite ibindi, mupfa bindi, ariko umuntu ushaka ubuzima ni ibindi bindi. Kubaho gusa, nta kindi turayigeze isaba. Ntabwo yigeze ivuga ngo ndashaka kuba perezida. Nta muntu bafite urimo uvuga ngo arashaka kuba perezida, ariko kurwana ngo tubeho, dusigare turiho, dukomeze tubeho. Yego. Ukava iyo ngiyo uti jyewe nje kubereka uko intambara zambarwa, ndabamara kubereka ukuntu turata. Ubundi se Bosco, tugarutse muri Bwiza, igihe mu Venezuela akomeza kontorora Bwiza ndetse biranavuga ko ishobora kuba ishaka umujyi wa Kicanga. Ntawe ishaka, niwe yawubasigiye, barawufashe se ku buryo ubusema yawanga se. Ntawe ishaka, ninde wawurasaniye se? Tuvuge nkaho ugiye muri strategy za gisirikare. Nyine reka nkubwire, ugiye muri strategy za gisirikare. Kicanga, Kirorirwe, Nturo, ni Kirumbo, sinzi utwo dusantire. Wewe wahitamo hehe? Yewe nanjye ari njyewe, ariko buriya iyo murebye mubona intambara itarahinduye isura. Ese niba N23 muzi barayirasagana za sukoyi ikazishyira hasi, bakazana za rukobuta zikajya hasi, bakadivasinga N23 ikabishyira hasi byose, uyu munsi mukabona iviriye cyangwa iraho abasigiye irigendeye. Mwebwe nta kintu mutekereza ngo intambara yahinduye isura, ntabwo ikiri yanjye. Nyine harimo behind, harimo tekinike iri behind. Nyine nandimo nkubaza nti nk'ubu waguha Burungu, Nturo, Kirorirwe muri position N23 irimo, nanjye ntabwo nayikaba nababwire ngo niwe wiyumane, mujye mubareho muturuka. Ntiwakwemera Kirorirwe, ntiwakwemera Nturo, ntiwakwemera Burungu. Ababwira nyine bakomeze bahaturuke, kuko ubundi N23 nakumvise ko bakwiriye pressure yo kugira ngo bajye guturuka hariya, bajye gufata hariya. Hari ba baturage b'inzirakarengane baba bicwa, navuga nti rero ikwiye kugenda igatabariza inzirakarengane. None ntaba hari, barahunze nk'ikintu cya barahunze nyine, barahabirukanye nk'ikintu cyajyana N23 muri kariya gace, cyaba ari gisa gite ni iki? Ntabwo nanjye ari jyewe nyirayo, navuga ngo ari jyewe muyobozi wayo, navuga ngo ntibajye muri kariya gace, abareka rwose uri ugakeneye agakomeza akajya gaturukamo.
akanyatera kamwe nane suka mahera za bae bosco tuvuge niba nukukwibera gusa muri muri defense muri nukwibera muri defense intambara irakomeza intambara irakomeza kandi n'ibigendererwa birakomeza bikagerwaho kuko intambara ntabwo bayibarira mu dusozi wafashe oya intambara bayibarira muri success wagize harimo n'iziza bwiza zo kuza muri kuri position ukava wiruka bwiza tumugishije ukuri ku bintu byerekeranye no guca umwanzi imbaraga bwiza inetralije FRDC kurusha ahandi hantu hose irabakomye rwose kuko unarebye ibyo bavuga hirya no hino mu magurupe uburyo iyo imuventi bitaza gupanga kujya bwiza ngo barekere aho bazatajya baturuka baza yari kubanetarariza kuri yasika bari gukomeza bakavunana bagasunikana mu mvune bazuvunana ariko buriya ikintu kiriho irabanetarariza kuriya mpaka bagezeho nyine kugeza ubwo none se ubundi yagize ngo Gisekedi azavuga ngo natsinzwe cyangwa ariyo mu Burundi yitwa nde perezida yashimye azavuga ngo ndatsinzwe akibona posi yohereza reka babanze babanetararize kuriya kuko mu Burundi ho namenye ko harimo itegeko utaragera muri Congo nta mishoni nta n'inguzanyo kwicisha abantu ubukene waba ushaka kurya ukajya kurwana muri Congo ariko kujya muri Congo nyine ni mu gice mu basirikare ntabwo ari mu baturage ni muri nta basirikare gusa ni na option ushobora kugumira iyo nzara rwose ntujyeyo ariko inzara yo barayikwicisha mpaka ku giti cyawe witereteye uti mwanyohereje narokoka nkabaho kuko ubundi urumva niba ari amezi icyenda bagomba kumarayo ugomba guteganya icya amezi icyenda hari igihe naba ntarapfa sibyo nubwo babona ko imirambo iza ari myinshi ariko barateganya bati aya mezi icyenda hari igihe naba ntarapfa ikindi cya kabiri kiri muri ibi bintu rero mu Burundi buriya ni igihugu ubwo bwoko n'ubundi bwitwa abatutsi batabukeneye kandi bariyo bosco aho ngaho ntago nakwemeranywa nawe nose Burundi ntago imoka abayo very nice bariyo se uvuze ko bari hehe mu Burundi muri Congo muri Congo Burundi burafite ayo moko yose very good rero iyo buza kujyana y'abahutu gusa urumva cyari kuba n'ubundi abo bahutu bari kubicira ariko nibajyane abajyana yo moko yose byibura niba hari gupfe abantu batanu haze kubamo n'abatutsi batatu ibyo ni ibitekerezo byawe ariko ntawagitangaje hano wagitangaza ibyo ni ibitekerezo byawe uri kwivugira kuko urumva muri mu bigaragara mu Burundi bo baranabo ni bisanzwe n'ibyamoko kuko baravuga bati 60% abahutu 40% 40% ari abatutsi abatwubanze batajya bagira ntuza nabafite wenda sharing ariko barimo sinzi bo bavuga ko ari umutwa bo barabivuga bituvuga ari umutwa w'umuministiri so ba ibyo byose ntago baburamo so bosco twigarukire muri Congo ukurikije kwibona urabona uyu munsi birirwe gute nubwo turi bugaruke mu kindi kiganiro nge nawe ku mugoroba uyu munsi urabona abantu bakwiye kubitegaho iki ngo dusezera abantu tunagende uyu munsi abantu bitege nyine iyo uko komeza kuriya turakomeza kubona imirambo nkuko wabibonye biza wowe wabonye ishusho yaho turakomeza kubona iriya mirambo uko yandagaye kuko nkuko wabibonye wabonye ko imirambo iri muri biriya bibaya bya bwiza kuri iriya misozi ya bwiza kuza kugera hano gicanga aho binavuga ko izi ingabo zari zateza ahungiye gicanga M23 kubareba hakurya nuvuga ngo barimo bararebana mu maposition yabo
bagize ngo Juventus wiriye gufata gicanga gicanga bahise bayivamo nayo biruka. Eh yego. Juventus bitayigiye mu iza kwishaka kuba yigiye mu yigende. Eh. So nyine turakomeza kubona ibyo ngibyo imirambo amarira antiri kugeza igihe ngira ngo ese ninde uzarokora abanyekongo. Ntawe mbona. Ni ugutegereza. Impaka ni ugutegereza tukazarayo. Ese uri umujenerali bavuga wapi? Uyu mujenerali bavuga bapfiriye muri bwiza yaba yabashe gukurwaho kwivaka iwakajyanwa cyangwa astira umurambo uracyari hariye? Ntabwo nabajije. Turaza kuba twabimenye nimugoroba. Eh, mu gihe cy'amakuru akurikira wenda turatwabimenye. Ndagushimiye Bosco, reka kuyavuga suku yamara tuze kugaruka. Sawa sawa meki. Yego. So reka dushimire abakunzi ba Bwiza TV mwakurikiye iki kiganiro nagiranaga na Bosco aho tuvuga ku makuru ahari. Turagaruka nimugoroba tuvuga ku yandi makuru yandi ari kuvuga hirya no hino, kuko ntago yavuga ngo yamare, ntago dushaka gukora ikiganiro kirekire yaba uyu munsi yaba ejo, cyane ko ntari gukorera muri studio za Bwiza, ndi mu zindi studio mu ntara hatari i Kigali. Hari hano bita studio y'Hipre. Ndi muri Afrovolt studio mu ntara y'Amajyaruguru. Aha rero niho nakoreye ikiganiro Uruvugiro Special, nimo gwandagaruka nkubwira update uko bihagaze. Kandi nongera kukubwira nti hari ikibanza kigurishwa ku muyumbu, umuntu ufite amafaranga naze akigure tumuhe ikibanza cyiza. Nimero ziratambuka hasi, ushobora kumpamagara nkakubwira uko bihagaze. Abashaka gufasha Bwiza mu buryo butandukanye uko mubyumvamo, namwe muhaye ikaze. Nimero zacu ziri hasi, abakeneye gutuba kubyo batubaza comment like so mu sharing ibiganiro byacu, inkunga yanyu irakenewe. Mukomeze kugira ibyiza, mwari kumwe nanjye Mekka Iranga. Ikindi kiganiro ni kumugoroba.